Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, uyu munsi ndagira ngo tuganire ku byo ku iterambere FPR n'abantu bayikorera bahora bashyira imbere buri munsi. Muzi ko kuva mu myaka ishize abayobozi b'u Rwanda bagenda barata iterambere ryabo buri gihe, bakagenda barata ibyo Leta y'u Rwanda yakoze kugeza ubu ngubu, ibyo bakari nabo ari nabyo baheraho ubu ngubu basaba ko Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yahindurirwa Itegeko Nshinga ryahinduka kugira ngo ahabwe ubushobozi n'uburenganzira bwo kongera kwiyamamaza bwa gatatu cyangwa kwiyamamaza ubuziraherezo, kubera ko mu by'ukuri icyo bashaka gukora ni ukuvanaho Article 111 ibuza Kagame kongera kwiyamamaza, ni ukuvuga ko bazamuha uburenganzira bwo kongera kwiyamamaza kugeza igihe ashakiye. Koko ejo bundi hari uwavuze ngo yeretswe yuko imyaka amaze ayobora ariyo mike kurusha iyo ashigaje kuyobora. Muti rero iryo terambere rimeze riti? Ese ko iterambere bavuga ni ukuri koko, iryo terambere rigeze he, twebwe tubanyarwanda tuyibona gute? Nubwo bose bavuga iterambere mu Rwanda, twebwe nk'abanyarwanda dufite amaso yo kureba, turareba iryo terambere tukaryanaliza tukagerageza kurisobanura kugira ngo turebe niba iryo terambere rifite ahantu rishingiye koko. Ikibazo cya mbere twakibaza tuti, mbese FPR itaza gufata ubutegetsi u Rwanda ntabwo ruba rwateye imbere? Ikintu cyose cya mbere tumwe kubaza ikibazo rero turagisubiza tuvuga tuti, mu bindi bihugu byose ubu ngubu byateye imbere, twavuga nk'igihugu nka Guinea Equatorial bavumbuyemo peteroli mu myaka ishize, ubu cyateye imbere mu myaka itarenga 10 kibageze kure cyane. Navuga igihugu nka Angola cyateye imbere cyane, igihugu nka Mozambique, ibi byose ntabwo bitekwa na Perezida Kagame, ntabwo bitekwa na FPR, nyamara byateye imbere. Ni ukuvuga rero ko mu Rwanda iyo FPR itaza gufata ubutegetsi, u Rwanda rwari gutera ibiyanze bikunze. Itumanaho dufite ubu ngubu, uburezi dufite, iterambere ryitwa ko rihari rwose ridasangiwe, byose byari kugerwaho wenda bikanarenza. Ntabwo rero ari kamara kuba FPR ku butegetsi na Kagame, ari tuvuga ko byanze bikunze biri mu Rwanda ari byo babikoze. Ariko reka twemere ko wenda babikoze, turebe iryo terambere aho rigeze ubu ngubu. Dufate nk'urugero rumwe gusa ku mafaranga y'u Rwanda. Mbere y'intambara gato mu 1994, ifaranga ry'u Rwanda ryavunjwaga idolari imwe ryavunjwaga amafaranga y'u Rwanda agera ku ari hafi y'ijana. Ubu ngubu n'ubu bwose idolari ryateye agaciro gato, ifaranga ry'u Rwanda idolari imwe rigeze ku mafaranga y'u Rwanda 750 hafi. Murumva ko ryikubye inshuro hafi ijana. Biteye ubwoba rero, biteye ubwoba kubona ifaranga ryikuba inshuro rigabanuka agaciro inshuro zigera ku hafi ijana, kandi umushahara w'umuturage utariyongere bihagije. Dufashe nk'urugero rw'umwarimu mu 1994, umwarimu yahembwaga, umwarimu wigisha muri primeri mu mashuri abanza yahembwaga 14,000 by'amanyarwanda hafi. Ubu ngubu umwarimu uhembwa amafaranga menshi muri primeri ageza ku 45,000. Murumva ko umushahara wiyongereyeho inshuro nk'eshatu gusa, kandi hagati aho ngaho ibiciro ku isoko byariyongereye inshuro zirenga hafi inshuro zigera ku 10 nako inshuro nyinshi kuri 20. Dufashe nk'urugero ingero zifatika ku bintu ku biciro, ukuntu ibiciro byagiye byiyongera. Dufashe ingero zifatika ku biciro nka byeri mu Rwanda mbere y'intambara, icupa rya byeri byaguraga amafaranga y'u Rwanda agera ku 35. Ubu ngubu mu kigereranyo cya Burayi rwasohoye ubushize mu 2011, yavuga ko icupa rya Mutsingi n'icupa rya Primusi rigomba kugurishwa amafaranga y'u Rwanda 700. Murumva kuva kuri 35 kugera kuri 700 dukubye inshuro 20. Twabonye mu kanya ko umushahara w'umwarimu wiyongereye inshuro eshatu gusa, umushahara wa byeri wikubye inshuro 20. Twongeye dufata ikindi kigero, urundi rugero ku giciro cya tagisi mu muhanda. I Kigali urugendo ruto ubu ngubu Leta yashyize ibiciro, ivuga ko urugendo ruto rushoboka ibyo bita twavuga ko twayita aresempure hano cyangwa taraje mu mujyi Kigali ni amafaranga 200 y'u Rwanda. Mbere ya 1994 nako no kujya 1994 mu mujyi kugira ngo ugendemo urugendo rumwe ni ukuvuga taraje imwe yari amafaranga 20 gusa. Ni uko twikubye inshuro 10. Tumaze kubona ko umushahara wikubye inshuro eshatu gusa, urugendo wikubye inshuro 10. Ibyo ntabwo ari byeri gusa, ntabwo ari urugendo gusa muri tagisi, ni mu mazu, ni mu biribwa, ni mu bintu byose, ni mu mafaranga y'umwana ku ishuri, byose byariyongereye. Kandi aho gato ngaho umushahara w'umuntu w'abantu utariyongereye.
imishahara yagiye yiyongera nibyo ariko urebye ukuntu yiyongereye n'ubuzima uko bwiye ubwo agiye uhenda ntago mu abantu bagera aho uko babaho ntago umufasha babona ntago batunga icyo rero bituma ari umurezi ari umusirikare w'umuhanda ari umupolisi aho bose batakora akazi kabo kubikwiye dufashe izindi ngero nuko nko mu Rwanda ubu ngubu imishahara igenda isumbana birenze urugero kuko abashobora kugerera ubukuru bashobora gusaba imishahara bakabona imishahara ishimishije kurushaho ni nk'ejo bundi rero twagiye kuba tubona umukuru w'igihugu umwaka ushize atanze itegeko yuko batora itegeko teka rivuga ko imishahara y'abategetsi bakuru bose y'abayobozi bakuru bose igomba kwiyongera iyo mishahara barayizamuye yose none bamaze no kuyizamura bongeraho ko izagenda yongera ku 10% buri myaka itatu imishahara barayongereye none basabye ko no myaka itatu yose izagiye yongeraho 10%. Iyo mishahara ni iyi ibyabaye ku itariki ya 18/8 muri 2014 aho perezida Repubulika nyine nyakubahwa Paul Kagame yateye itegeko ashyiraho umukono avuga ko imishahara ya minisitiri imishahara y'abadepite imishahara y'abantu muri sena n'abadepite n'abaminisitiri bose igomba kuzamuka ikajya hagati ya 3 to 6 million ayo ni amafaranga bita umushahara w'ifatizo 3 to 6 million hagati nyuma y'uwo mushahara w'ifatizo bongeraho andi mafaranga bita ko ari ayo kubafasha arenze kure umushahara wabo ni uko buri muntu wese uhembwa 3 to 6 million yongererwa amafaranga angana nawo cyangwa arenga yo kumufasha ntabwo bihagije gusa kuko nko ku baminisitiri iyo umuntu abaye minisitiri bahita bamuha icyo twakwita package amafaranga amwe igera ku mafaranga 5 million zo kugira ngo yigurire ikiboma yigurire ibintu akeneye mu rugo nyuma yaho bakamugenera 500,000 buri kwezi byo gukodesha inzu ntabwo ari ibyo gusa kubera ko leta yishyura itumanaho ibikoresho by'itumanaho ikwishyura imodoka ikishyura n'ibindi bikoresho byose bisanzwe abaminisitiri cyangwa abo bategetsi bakuru abayobozi bakuru bose bakenera ikibazo rero twibaza ni kimwe ni uko nyuma yaho usanga umuturage undi mukozi usanzwe nk'umwarimu nk'umupolisi uri umuhanda nk'uwo muntu wagiye kuvura umuntu kwa muganga ndavuga nk'abasita medikali bakora kwa muganga b'imishahara yabo itiyongera ni uko ya mishahara ni miremire cyane irenze urugero twabonye ko ubu ngubu umwarimu wigisha muri primeri ahembweho 94,000 to 95,000 kandi tumaze kubona ko minisitiri we ahembwa 3 million zikuba kabiri zikanarengaho gato cyangwa 6 zikuba kabiri zikanarengaho gato murumva nta hantu bihuriye kandi abantu bagera ku isoko rimwe bagahahira rimwe ibiciro by'amazu byariyongereye cyane ku buryo wibaza uti umwarimu uhembwa amafaranga 45,000 azabona inzate azabaho ate ntabwo bishoboka ntabwo ari umwarimu gusa kuko abasirikare ndavuga nk'umusirikare mutoya umusirikare muto ahembwa 50,000 hagati ya 50,000 to 52,600 ubwo kandi muri aya mafaranga tubariyemo mituweli ahembwa afata bagomba kumuvanaho n'umusoro bagomba kumuvanaho ayo ntabwo ari amafaranga yinjiza mu mufuka we dufashe nk'umuntu abo twita gitifu mu Rwanda bakarere bakagari nako bahembwa 100,000 to 120,000 ni abakozi mu buzima bagahembwa 150,000 to 600,000 hafi naho umukozi w'umucamanza akageza muri 330,000 to 425,000 abo rero nibo twakwita ko bafite amahirwe kuko umwarimu twabonye ko we ari 45,000 byonyine bitamutunga wibaza niba mu by'ukuri mu Rwanda bakeneye uburezi kubona ukuntu barimo umusirikare 60,000 umwarimu akamuhemba 45,000 bagahemba umucamanza 200,000 to 225,000 ariko umwarimu akomeza agahembwa 300,000 to 350,000 byonyine muri ibyo 350,000 rero umwarimu ahembwa muri ayo 60,000 umupolisi ahembwa akeneramo kwideplasa akeneramo gufata tagisi akeneramo gufata inzu akeneramo kohereza umwana mu ishuri akeneramo kugura umwambaro akeneramo ya mituweli twavugaga akeneramo ibintu byinshi cyane akeneramo kubona televiziyo mu rugo iwe byose aba bikeneye turebye rero ibiciro biriho ubu ngubu twibaza ukuntu umuntu mu Rwanda ashobora kubaho n'ayo mafaranga dufate nk'urugero inzu mu Rwanda ya shambure ebyiri cyangwa 6 mu turere dutandukanye tuvuge nko mu cyaro iri hagati y'amafaranga 20,000 to 40,000 iciriritse aho ni mu giturage naho rero mu masantere matoya twafata nk'amasantere nka za Ngororero cyangwa mu Ruhango inzu nk'iyo ngiyo iri hagati y'ibihumbi 40,000 to 70,000
naho imijyi yo isanzwe nka Gisenyi na Butare igira amazu nka yanga yagira ku 180 hafi ijana. Dufasha muri Kigali rero byo nagaho munwa kuko amafaranga ayo mazu twavuga mu kanya y'amashambura bi cyangwa tatatu ibyumba biri cyangwa bitatu ava ku 100,000 akagira hafi ku 400 cyangwa 500 biterwa no kumuntu yifite. Murumva rero nk'umwarimu cyangwa umwasita medikali w'i Kigali uwo mwasita medikali azajya mu nzu ate kandi azi neza yuko azakodesha inzu itari munsi y'100,000 kandi we ahenga 150,000 na bingana 152 azajya umwana ku ishuri ate azafata mituweli ate. Ntago ari byo gusa tuvuze twabonye mu kanya yuko iyo umuntu agiye gufata tagisi mu Kigali kugenda gusa ari amafaranga 20 ari amafaranga 20 na amafaranga 200 ari no kugoka amafaranga 200 ni ukuvuga taraje imwe yonyine amafaranga 400 kandi mu by'ukuri muri Kigali umuntu ugenda taraje imwe ni bake cyane. Ubundi bisaba kutenguka Viremeye ukajya mu mujyi wava mu mujyi ugatega iyi Nyamirambo nuko kutanga amafaranga yawe naho akubye kabiri ahita umaze kuvuga mu kanya. Ntago ari byo gusa mituweli ubundi avuga ko ari amafaranga 3,000 kuri buri muntu kuri uyu mwaka ariko ntago ari byo gusa kubera ko ayo mafaranga iyo tanze ujya kwa muganga guha ordonansi wagera muri farumasi ugasanga imiti mwatiye y'imiti ugiye gufata ntago ari kuveri pari iyo mituweli. Ni ukuvuga ko ukeneye mu by'ukuri indi mituweli kugira ngo ushobore kubona imiti ijyanye na asiranse yawe na mituweli yawe. Iyo mituweli twakwita ko ari mituweli mu by'ukuri ikubura ibintu byose. Iyo mituweli yo ikodeshwa ita igurwa 70,000 ku mwaka. Ayo mafaranga ni menshi cyane ku muntu ufite abana 5 mu rugo kubera ko 1,000 twavuga mu kanya ni 70,000 ku muntu umwe mu rugo ku mwaka. Ni ukuvuga ko umuntu ufite abana 5 mu rugo ngo n'abantu 70 mu rugo bizakuba inshuro 7 aya mafaranga 70,000 ni ukuvuga 140,000 ku muntu uhembwa 50,000 cyangwa 60,000 cyangwa 150,000 nk'uyu mwasita medikali ni ikintu kidashoboka. Dufate amashuri ibiciro by'amashuri byariyongereye birenze urugero ku buryo mu by'ukuri umuntu kera twavuga mu giturage umuntu akajya kwiga akagera mu university akagira naho azaba umuyobozi ubu ngubu umuntu uvutse mu giturage ntazongera kugira ahantu yiga ni bya bindi ujya kubona umuntu afite abana babiri batsinze agahita umujya kwiga undi agasigara mu rugo kubera ko adashobora kubarira bombi. Bavuga ko amashuri ari ubuntu kugera ku myaka 9 ariko ibi bintu babatuma nta mwana n'umwe nta mubyeyi n'umwe ushobora mu giturage udafite ubundi bushobozi ushobora kurihira abana babiri mu ishuri cy'abatatu niho hari ababyeyi benshi bahitamo umwana umwe akagenda abandi bagasigara. Ingero nyinshi abanyarwanda murazizi hari abafite abavandimwe benshi badashobora kurira abana murabazi aba hano i Burayi n'abahandi muzi aho umufasha abadashobora gufashwa nagaho mu munwa ni ikibazo gikomeye cyane. Iyo mishahara rero itajyanye n'ubuzima bwo mu Rwanda uyibaza niba leta iyibona rwose niba iyo leta yashyizeho iyo mishahara kuki yo yumva ko igomba kuzamura ibiciro kandi bitajyanye n'ubuzima bw'abaturage. Ubundi leta mu nshingano za leta ni ukugira ngo buri muturage wese ishobore kugabanya ibiciro ishobore guhagarika ibiciro niyo ntabwo navuga ngo ufite ubushobozi bwo guhagarika ibiciro prive ariko leta ifite mekanizme nyinshi zishobora gutuma ihagarika ibiciro igabanya ibiciro kugira ngo bijyane n'ubuzima bw'abaturage. Iragenda izo mu gifaransa bazita resistance positive et negative ariko ni leta igomba kuzishaka abaturage kuko mu by'ukuri nicyo baba barayitoreye niba idashobora kubafasha kugira ngo ubuzima bwabo bushobore kujyana n'ubuzima bw'igihugu mu by'ukuri nta kintu leta ibikoze. Nibyo hano tubibaza uti abanyarwanda bashaka kongerera FPR manda bashaka kuyongera ngo bigende biti. Ibyo rero iyo tubivuze aho tuba ati nuko mwebwe mu bahanze abantu bo mu Rwanda ntabwo ariko babibona abanyamahanga benshi siko babibona kuko hari amaraporo menshi yerekana u Rwanda rwateye imbere ariko se nibyo koko. Iyo urebye amaraporo asohoka menshi dufate nk'urugero rwa BAD ni Banque Africaine de Développement ni uko banki itsinzwe amajyambere muri Afurika. Iyo banki iyoborwa n'umwita Donald Kaberuka muzi ko ari mu bantu begereye cyane Kagame ntabwo ari ibanga. None iyo muri 2011 iyo banki yasohoye raporo iyo bitaga mu by'ukuri ikigereranyo cya classe moyenne donc cy'abantu baciriritse mu gihugu yerekanye ko mu Rwanda mu 2011 abantu babiri n'ibice 6% ari bo bonyine bashobora kuba kwitwa classe moyenne. Abo bantu rero kugira ngo bapime bavuze ko ari abantu bashobora kujya kudepansa no gukoresha amafaranga ari hagati ya 4 na 20 ku munsi.
nuko amafaranga y'amadorari 4 kuya 20 ku munsi nuko atukubye umunyarwanda ko umunyarwanda ubu ngubageze hafi 700 bavuga ko amadorari imwe amafaranga hafi 700 nuko ko abantu bashaka gukoresha amafaranga agira ku 14 by'amanyarwanda ku munsi amenshi ashoboka bashaka gukoresha 14 by'amanyarwanda ku munsi abo nibo twakwita class mayini mu Rwanda bagizwe n'abantu babiri n'ibice bitatu ku ijana gusa mwibaze rero miliyoni 11 abantu bakeneye kubangana hari indi kategori bise ngo ni classe moyenne flottante nuko ko nabantu twashyira muri ya kategori ya mbere ariko mu byukuri bafite risque nyinshi cyane yo kuzagaruka mu bukene haramutse habaye accident yose abo bantu rero bavuga ko ba dépense hagati batanga ku munsi bakoresha ku munsi hagati yamaye y'amadorari 2 n'amadorari 4 ayo madorari 2 n'amadorari 4 tugira ko cyakigeranyo cy'idorari n'ifaranga ry'u Rwanda twavuga ko ari amafaranga hafi 2800 bakoresha ku munsi nuko uwo muntu twakita ko ari classe moyenne ariko muri ya cyagice twavuga gifite imbaraga nke cyane ko uje haramutse abaye accident mu buzima habaye ikibazo bakugira ngo ubukene butebwo abo bantu bagera kuri 5 n'ibice 10 ku ijana mu Rwanda nuko ariko banke africaine de développement BAD igire ko zigira injyayo ko mu Rwanda abantu bagera kuri 82 ku ijana babaturage mu Rwanda 80 ku ijana abaturage mu Rwanda na babiri bose babaho munsi y'ikigeranyo cy'ubukene cy'isi yose iyo cy'ubukene ku isi yose ni abantu bashobora kudepa gukoresha idolari hagati y'idolari imwe n'idolari imwe n'igice n'idolari imwe n'amasante 25 ku mwaka koko ku munsi nabo ubwo ni ukuvuga mu by'ukuri ugiye ijana ry'amanyarwanda niho nk'amadolari nk'amafaranga y'u Rwanda 1000 cyonyine umuntu ukoresha amafaranga 1000 cyonyine mu Rwanda ku munsi ni kwa mu by'ukuri umuntu aba ari umukene aho bantu bo ukoresheje iki kigiranyo iyi raporo ya BAD kandi tuzine ko BAD idashaka kuvuga nabi u Rwanda kubera umuntu wayitegekaga icyo gihe ariwe Donald Kaberuka ari inshuti cyane y'ubutegetsi bwo mu Rwanda ivuga ko abagera kuri 83 n'abiri mu Rwanda bose bari munsi icyo kigiranyo ibyo rero bitegwa kubona igihugu kivuga yuko cyateye imbere gifite abaturage bagera kuri 82 ku ijana babaho munsi y'ikigereranyo cy'isi cy'ubukene biteye agahinda ntabwo ari BAD gusa kuko hari n'abandi bashakashatsi bakorera iyo bita Réseau International pour les Solutions de Développement Durable umuntu yagiranye mu Kinyarwanda ko ari abashakashatsi b'ikigo gishinzwe kureba iterambere ariko rirambye abo bantu bakoze ikigereranyo ejo bundi cyasohotse uyu mwaka mu kwezi kwa gatatu bavuga ko u Rwanda ubu ngubu ruri ku mwanya w'ijana 54 mu myanya 158 mu bihugu 158 bari bashoboye kureba ibyo ijana 158 igihugu cya mbere cyari Uswisi wari muzi ko buri gihe mu Rwanda iyo bavuze ngo bashaka gutera imbere ngo bashaka kugira u Rwanda Uswisi cyangwa bashaka kugira Singapore buri gihe bagereranya ubukire bwabo n'ubukire bw'ibyo bihugu yewe bagatanga n'ibishushanyo byerekana ubuntu ukuntu u Rwanda rumaze rumeze mu 2020 mu 2020 turibaza tuti hasigaye imyaka 5 ngo tubigereho ikibazo umuntu yakibaza rero ati muri iki kigeranyo n'amahirwe ubu Swisi ni ubwa mbere buri mu bihugu abaturage bishimiye kubamo bumeze neza kandi bikize u Rwanda rukaba 154 turibaza rero imyaka 5 isigaye se u Rwanda ruzakora bitangaza ki kugira ngo rube kuri wa mwanya w'ijana 154 rugere kuri wa mwanya wa mbere w'u Swisi rutubwira ntabwo duhamya ko ibintu byabo bitashoboye gukora mu myaka 17 yari ishize ko icyo kigiranyo no mu myaka 21 ishize kigiranyo cyasohotse ejo bundi bizashobora kubikora mu myaka 5 yonyine isigaye ibyo ntibishoboka niyo mpamvu tuvuga kuti kongerera manda FPR cyangwa Kagame ni uguta igihe icyo batashoboye gukora mu myaka ishize ntabwo bazabikora ubu ngubu ntibishoboka hari ikindi kigiranyo cy'indesiti bita Philip akiyonsitinesiti yegereye Kagame cyane buri gihe bogama niho buri gihe amaraporo yayo niyo Kagame akoresha inshuro nyinshi cyane yagiye kuvuga ko u Rwanda rwakize urwo rwashyize icyo kigiranyo cyashyize u Rwanda mu bihugu bikize cyane mu bihugu abaturage bishimye cyane mbere y'u Bufaransa na mbere y'u Bubiligi na mbere y'u Buholandi daye niyo muntu akibaza ati iki kigiranyo abantu bakemera bate kandi hagatanga hari abantu bava mu Rwanda ishyano ryose bahungira mu Bubiligi bahungira mu Buholandi ariko tutari twumva mu Buholandi cyangwa mu Bufaransa cyangwa ubiri wahungiye mu Rwanda niba koko hameze neza icyo ni ikibazo umunyarwanda wese yakwiye kwibaza cyangwa nabo bategetsi batubwira ko bakoresheje izi raporo ko bateye imbere bagombye kwibaza ko nta muntu uva mu gihugu ahungira iwacu aje gushaka ubuzima
nyamara indege ziva mu Rwanda ziza zuzuye buri munsi abantu baje gushaka ubuzima inangaha cyangwa bahunze umutekano muke. Icyo ni cyerekana ko aya maraporo menshi abeshya. Njye twe twako iyi raporo ya Badi kubera ko yegereye u Rwanda cyane kandi akaba ari raporo ya banki ikomeye, twavuga ko ariyo yegereye ukuri mu by'ukuri. Kuko iyo urebye dufite abantu mu Rwanda, dufite imiryango mu Rwanda, abanyarwanda bakinnye ni benshi cyane. Gusa ikibabaje ni uko turibaza tuti niba rero FPR ishaka kuma ku butegetsi tuzaguma kugira 82% n'abakene mu Rwanda kugeza ryari. Icyo kibazo umunyarwanda wese ushyigikira ko manda ya Kagame yahinduka yagombye kukibaza. Ni ikibazo tugomba gukinisha koko bizadukurikirana niba abana bacu badashobora kwiga uko dushatse kubera imishahara duhembwa, niba ubuzima bukomeza kuzamuka umupolisi ntakora akazi ke ahubwo akajya ruswa, koko ubu ngubu aho bigeze kuba harimo ni iki? Ni uko nko mu mujyi Kigali aho ababyeyi bifite bishyira hamwe bakumvikana deretire ikigo bagakora icyo bita ngo ni prime yo guha ababyeyi yo guha umwarimu kugira ngo umwarimu ashobore kwigisha neza kuko bazi neza ko umushahara utamuhagije. Birabujijwe mu Rwanda ariko iyo byumvikanywe na deretire n'inama y'ababyeyi icyo gihe biba byemewe kubera ko bavuga ko ari ikigo cyabyemeye. Ikibazo rero ni kimwe n'uko murumva tugeze kuri ibyo twari tuvuga kera tunenga mu gihugu cyacu cy'abaturage bo muri Congo tuvuga ngo abarimu bishyurwa n'ababyeyi bigeze iwacu kubera iki? Kubera ubuzima bubi. Murumva rero tumaze kubona mu kanya imishahara y'abategetsi bakuru bacu y'abayobozi bakuru bacu, tumaze kubona imishahara y'abaturage basanzwe y'abakozi basanzwe bo mu nzego zose. Nuko ibyo bishobora kubita ko mu gihugu kimwe umuntu ashobora gufata umuntu akamuhemba miliyoni 12 zirenga z'amafaranga y'u Rwanda, undi akamuhemba 45,000 byonyine by'amanyarwanda. Ni ukuvuga mu by'ukuri inshuro zigera hafi 300. Umuntu ukubye inshuro 300 mugahurira ku isoko mugiye guhaha. Ibyo ntabwo bishoboka. Ikindi giteye agahinda ni ukubona ayo mafaranga miliyoni 12 bahemba umuntu hafi 15 ko zirarenga ushyize mu by'ukuri izindi avantage babona ibindi bintu leta ibongerera, amafaranga uyakubye mu mayero agera hafi 15,000 by'amayero ku kwezi kandi ayo ni amafaranga twakwita neza. Oro ni ibihugu turimo byakize nk'Ububiligi minisitiri ntagahembwa 15,000 ntabigezaho kandi u Rwanda rufashwa n'Ububiligi. Nuko se bishoboka bite ko igihugu cy'Ububiligi gishobora gufasha u Rwanda ariko abaminisitiri bo mu Rwanda perezida w'u Rwanda bagahembwa kurusha abinahangaha? Ni ikibazo abanyarwanda bagombye kwibaza kuko amafaranga dufashishwa, amafaranga ava hano ava muri ibihugu ajya mu Rwanda ntagakoreshwa kugira ngo byakoreshwamo, akoreshwa kugira ngo abategetsi bakomeze biyongerere ubukire bwabo. Aho rero twakibaza tuti niba mu by'ukuri FPR ndiye kuyobora iyo myaka ingana gutyo ikayobora nabi ku buryo haje ibyo bintu haje ubwo busumbane burenze urugero, ubwo bukire buri mu Rwanda bukaba ubw'abantu bonyine batarenze 2.6%, FPR murayongera manda ngo bugende bite? Kagame muramugira manda ngo bugende bite? Icyo twasaba rero nakindi abanyarwanda ni ugutekereza ko igihe kigeze kugira ngo dutange uburenganzira, dutange ubushobozi ku marasho mashya azerekane ibyo FPR itashoboye gukora. Ntabwo tuvuga ko yakoze ubusa ariko ibyo yakoze ntabwo ari igitangaza, byatuma tuyumisha ubutegetsi. Banyarwanda n'abanyarwandakazi nk'uko twabibonye mu kanya ntabwo ya viziyo yanyu babwira 2020 izagerwaho ntabwo izatugeza ku busuwisi ntibishoboka, kuko ntabwo tuzaba ku mwanya wa 54 ngo tugere ku mwanya wa mbere ntibishoboka. Muri iyo myaka itanu niba twananiwe kuva ku mwanya wa 54 ngo tugere nibura ku mwanya wa 50 muri imyaka ishize, kuko ndabibutsa ko iki kigereranyo gihuye neza n'icyabaye mu mwaka ushize. Mu myaka ibiri yonyine umwaka umwe ushize ntabwo twigeze tugabanuka n'akantu. Nuko rero niba mu by'ukuri ikigereranyo kitarahindutse n'ubutaha kizahinduka, ikigereranyo tugomba guhindura nta kindi ni icy'abantu tukavanaho abategetsi bari ubungubu tukabasimbuza abandi, maze umunyarwanda wese akagira uburenganzira bwo kwereka Kagame ko hari undi muntu ushobora gutera ukundi kuntu. Kandi si nabyo gusa, niba mu by'ukuri na FPR ifite abandi bantu bashobora gukora kurusha Kagame niba batwerekeye babashyira imbere baze guhangana nk'abandi. Ntabwo tuvuga ko andi mashyaka ariyo kamara, ariko na FPR nitwereke ko ifite ubushobozi bwo kwerekana undi muntu ushobora gukora kurusha Kagame kuko ibyo Kagame akora turabinenga. Ibyo rero nibyo dusaba abanyarwanda wese, ibyo dusaba umuntu wese uguza kwikeneye ibiganiro, dusaba n'umuntu wese ufite ibindi bitekerezo kugira ngo aze kuri iyi platform yacu 101 kugira ngo atwungure ibindi bitekerezo dushobore kwereka FPR yuko n'umwana we ndabyara umuhungu kandi wari wese ibirenge bigimba kujya imbere wari wese ushaka kuyobora u Rwanda, ntabwo FPR ntabwo Kagame ariwo kamara. Murakoze.